witwize rembonye pa yamaze guturumbura medi ku mwanya wa mbere umuntu afite ama views menshi uriyo byo kintu imana irakora munsenye nakumva abantu bagiye basambana nabandi nubwo baracyasambana mana yange barimo kubera yuko nje kurugasanga nunda ba pasteur benshi bashinje ibintu meze nk'ibyo ngibyo none no mu budage kugeza abasiga bavuga ngo urumva abantu baba papa babandi basenga kuri katika jenerali Yesu bafata rutuniga ku ngufu bakabumbika ejo muri twagiye kubona tubona uwitwa Clara asoye ikiganiro kuvuga ukuntu ngo yamaze kugura inzu nyimara kumva ko waguze inzu umunwa wange uduceceka mita mvuga ngo rero kamaze nje gushaka makuru ahanga no ngiye kuzanketa nkwerekera ko ngiye nta muri gikina nange wowe nago amukoreye twarakoranye nago namukoreye ubwo mwarakoranye ko ni mukizuru kwerekera kugenda kuvuga nawe ubwo ngubwo ari kunsobanukirwa yego urumva aha leta bimenya neza ko nani ndavuza induru ceceka wiseka wiseka munsekera ndagira ngo buri wese uranga asobanukirwa ibintu mu Rwanda nitaza umuntu utamuhire Johnson promoter mu Rwanda anga utamuzi nini ndi bungiye ndu munyamakuru nago ndu wowe rero kora kabana gusobanukiwe urumva bona kuzi ndashaka kujya nkwitseho bitewe nuko indirimbo ya Bruce Melody bita bon appétit wayibye ukabikira muri studio nta n'ikintu cyare gutuma guhamagara arano ukiki sobanura irandirimbo wibye niya gukozeho kana nakakanya abantu uvuga ko bazafata amafaranga ntago urimo ibaza kugira ngo usimbuze buri kano na buri nguni bwo bitekerezo nawe irebe ni muhire Johnson eso irandirimbo ayibye muri studio nase nagiye numubizi uyu nyema mugiye kuza ngavuga ibintu rero Emirene unkingurukira ndebe neza mujisho ryiza ntunyange ibi bintu nutarabyumvanga uraza kubyumva handi hano biri kuvuga yuko angaha n'ukuri kw'Imana nushaka gucunga abakobwa wawe neza ngo hari mu umwe yaba we mana bikuvuga yuko ngo umwe muri bara abakobwa bose ngo urumva ubona hari abose bafite hariya ngo hari umwe kwemina kandi n'abasuzi ndetse mbifurize gukomeza kugubwa neza homo muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo turakunda kandi dukunda nibitekerezo mutugezaho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu umunsi ku munsi nanye mbabwira ngo mukomeze muduhanga amaso ndetse twitegwe kugira ngo tubahe ibyishimo kubera ko ariko ukazi kacu nyine twa muhire Jason ninge mukomeje kujya mu biganiro bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment aho nangira nsuzana bari mu Rwanda nsuzana bari hanze y'u Rwanda mbabwira ngo turabakunda kandi tubahuza ku mutima ndi kumwe na Kavukire Mike Mob Olar gang shi ramparamparamparamba Kavukire Olar gang shi umeze gute umeze fresh ngenda cyari ya Kavukire nyamira producer Mike Mob Olar gang cyakoze reka mbanze kubwira bro yereka nkwiyeme yego ku posting ibiganiro byanjye natanze breaking news zitaraba ukabikiraho nyuma yemaze gusaza byabaye borere ndakikwiyamye cyo kintu ejo nago naje nkazana inkurangaza ukuntu urumva umuntu wacu agiye kuborera muri Uganda ntago nubesha abandi bantu babikoze imbere yanjye kandi narabivuze imbere Sabin babaze urazihaye wa mfura twizamukira nyuma yo gusaba imbabazi uyu munsi tuzana iki muri showbiz harimo harashyari mu haraguruka kubera yuko ugiye kubona ubona harabapfuye harabazutse hari nabagiye bazara amakesi runaka abanyamakuru kagenda banatamira akajya ku ruhande kandi urabizi neza ko iryo banga naremenye umunwa wanjye urimo uratogota ntago naguhereza ni wawe uri inshuti yanjye kajana kuko naje gusanga nta nshuti y'umunyamakuru mwagira na deal ariko se reka ngubaze akabaza ko amatsi ku bundi kubera iki akenshi mu Rwanda yigize cyane cyane nk'uko igitsina gore wende yigize gutyo ugatera imbere cyangwa se bakumva ngo umukobwa ngo yaguze imodoka kugira tumva ko bayivanye mu mbaraga zayo cyangwa se mu bushobozi wari ufite bikaba ikibazo n'uko bayuka abakobwa urumva imbaraga benshi babaziho nizo kuba bazi gutaka wenda ntuze kunyumva mu buryo mbivuze mutari ubwanyabwo gusa ariko buriya ngo bagira na system y'abakoreshamo kugira ngo bahereze ibintu byabwo mu buryo bworoshye kuko ejo bundi hari umukobwa njya mbuno amaze igihe kina filime uriya bita Swara yego banditse inkuru kugiye bavuga yuko ngo yahawe imano y'imodoka
nashaka kuvuga ubwoko bwayo ariko nje ko na commentary ngo hey ngo nyine ngo ngo yagendeye kuri yandirimbo ngo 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 yabuza ngo ya bulldog ngo na cuno ngo nyine ngo ngo yagiye ngo idu ngo yagiye ngo baba nayita ngo bamenye nkibaza uriya mukobwa yakiniye koko filime koko ko tuzenza ko akogwa savinga ubu kugurira modoka ya miliyoni zingahe nibura zitarenze oya ntayafite ntayafite kwera ko nimukaje mubeshya rega ngiye narakubwiye muhere ngiye sinzi njya nijandika mu bantu bazanga nange bimbaje nabikubwira ubuse nkubwira abantu bagiye ko nibikorwa birenze ko baragiye mu ndirimba bulldog bulldog se ni iki hari kintu afite sari kubwera bwera ngiye ndi kuvuga kandi imodoka y'umuntu yahawe oya wisha ndumva ikintu ushaka kuza ho reka manze nankukebure ubemenye sindi kumenya akira ni message bulldog yatanze yego ye aka kantu kigira kuri ya ngo ngo gaca muri chemba ngibikini nese cyavugaga nibiki ubwo nibyo yaririmba ora mukobwa akoraga nubundi nese ubazana umuntu mu ndirimba adakurya akora na mcuti ngiyengera ndiko nakubwiye umungireho ndashaka kugira ngo tuzamuke muri showbiz nkuko mu bizineze ngiye gutangira n'uki mbona hanga kuri kamera yawe ngiye kavukire nyamirambo yumenya yuko nkuzaniye amakuru atavuzwe handi hano atavuzwe handi hano mpita ntangira kuri inkuru imeze gutya muhi sinchaho dutangira inyuma cyangwa tutangira imbere dutangirira imbere ni wowe heze inyuma tuba tugiye inyuma oya kugira ngo mbanze impereza abantu nkejo bundi navuze ko ya nkuru ikuntu urumva UNICEF umuntu wacu bamuhayemo umwanya kanasinya iki iyo nkuru yararangiye urumva ariko aba ntago babyakira uko nabivuze ko rakora ibintu nashyizemo inyuma wanga ko mbivugaho neza ibyo tubireke nyine ubwo byarangiranye n'icyo gihe twigendere kubyo uyu munsi sindi ngwangira kwese ngo uragira ngo yemyibagirwe ndashaka kugira ngo noneho nongere kiyo nakanuka n'ejo naraje mvuga ukuntu hanga witwayago muhereho uyu ngu witwayago uri muri Uganda ndabishyira naka kadomo kakiri muri Uganda ndaza ndavuga nanga bambwiye yuko umuntu ngera mpamagara ambwira ati kavuki asoye ibi naragiye ndavuga ni karabaye reka mbivuga yakiri kare mbere abandi ndidarapanga mvuga ukuntu yago agiye Canada mbere y'abanyarwanda ngiye kubona mbona ibyana byose bihanga mu showbiz nyarwanda bifashe ama microphone ngo yagwagiye muri Uganda ngageze ngo nundi arimo ararya ibiryo ngo meze gute barabeshya babeshya inkuru hera kuri imwe byo kwa gasuku bivuga inkuru birabeshya beshya kigara cyo burabyarana bire bigano byacu aha nabafana nabafana none iki gisekeje ikintu tari kumara kimwe n'ukuntu natunguwe nsanga man usije no kuvuga ngo bare bigano byawe baranagufana ubitwa yago beka mbereza makuru breaking news ntaga ari igera agenda mu gihugu cya Canada ntagaragende ari muri sport ari kwikinira umupira muri za Uganda oya ntagaraho ngaho ibyo byo ngibyo uwitwa yago ntagaragende ngibyo ejo wundi muzajye mugiye kugana koza ahantu mvuga ukuntu uwitwa yago agiye gukoresha igihano bitete to bose babireba amakuru namaze kuyacakira neza ruzuri nkibivuga nta n'iminsi birashize ahita gisora ku kanya koko none njye mbigeze ntaje kwirata ndaza mbabwire ko ngibyo mara kubwiye byose ari ukuri narukanye nabo bana bavuze induru uwitwa yago amakuru namaze kwakira mu gihugu cya Uganda hari yari we yimutse ahantu yari kugira ngo ajye mu mujyi indani ntago ari mu mujyi indani kugira ngo abantu bamushaka baze kumureba byoroshye biravugwa yuko uwitwa yago aho yari atuye urumva mana ngo ni nko kuva urumva nkanga itsubona nga turi Nyamirambo kuri Urban Breeze mbabwira ngo baze gukoresha sauna miri abindi kuri promo ndere bigeze ku 10,000 yego urabona nkanga kuri Urban Breeze ku have urumva ukajya kumpa kwa Uganda uvuye hanga no hantu yego yari atuye ariko Uganda bari nini yego urumva icyo kintu n'amakuru amaze kumenya nuko urumva aho hantu yarahimutaza mu mujyi wa mu mujyi nyine Kampala kugira ngo anoze kumureba kuko barakira kiganiro yakorana na Theo bose babireba buriya ngo Theo yategesha amafaranga menshi byatari uvuga ko atije ngo 1,500 by'amanyarwanda uruko uvuga kintu yego amakuru nje ndabwira ukuntu ngo nyine ndi kuzangira ndebe abantu bavuga amagambo bose baradarapa baracyuba kandi ari inaha nahanagiye Uganda igitaramo kuba gihari azajya Canada azagenda muzumve n'ibiganiro nakoze ejo bundi amakuru yandi ndaza kuyabwira Uganda muraza gutungurwa gutewe nuko ngiye naje kuvumbura ku yuko aba bantu muri kubona hanga muri showbiz bavuga ngo barimo barashwana wumvisha story ya Sagari kubanga ubita ngo uyu ubita ngo Junior Giti urumva n'umuvandimwe we wayumvishe ntago nayumvishe neza kumifungo umuvandimwe mukuru asize wabyivyo bintu wapi hari impamvu amakuru amaze kumenya uyu Junior n'umugore we ntagarabona kinishwa bro bafite amafaranga breaking news mwite mumenye uwitwa Junior afite amafamu Uganda yinka none ejo nena nabaza umuntu ayima arambwira akundi inka oya siko tugose bari kumbwira ngo wenda ngo mu bijya bibina ngo bya madamu ngiki nago byumshe bira binuse
bajye bagabanya amagambo bro abana azazabwira aha hanga avuga ngo ibintu ngo bafite amafaranga reka ndeke kuva ku izo nkuru nizamukire ndagira ngo tuzamuke mu buryo ngende mbereza makuru mashyashya ari musho bizanga bitewe nuko twaje kubona tukubona ubitagabiro gita amazi iminsi ari mu rubanza we na rebo yiwe yamukoraga music group urayizira ase uri hano nawe uri wisanga yo nawe hariya eh eh boso ndamuze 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 buriya ngo uramukire bamukegese miliyoni 10 inde uramukire wirantuzo ngo bamukegese miliyoni 10 ese buriya reka nkubaza ahubwo akantu uyu muntu ubita didimani amakuru yiwe ko nabonye nawe marakoresha ibiganiro kuri cano ese cano ye nibigomba gukora ibiganiro nyine hari kibazo kirimo ndakubaza nyine nk'umuntu nka umubana kuri akuri inshuti yawe nyine nuko cano ye yavuze ko agiye kujyashyira ibiganiro kandi ari kubishyiraho ese ntago ari kubonye atangiye kwita atatanye kwita kwibasira abantu oya ubwo numba afite umurongo we nyine ngenderwaho nyine akoramo ibiganiro tazwe dufite wacu ceceka rero mpite nkuzura mu buryo ejo bundi mwagiye kubona umuntu mpita no puja uyu nguyu washinze country code barimo ramukeje tavuga amafaranga ya radio mu nkambe hari ahantu wenda kumugurukana so byumvaga mu nyiko uzi ukuntu yaje abacecekeje se ngo none ngo yazanye icyo bita ngasose yashije kugira ngo afate ukoko kwiwe aze gufasha abana babangavu urumva kugira ngo nyine ngo ngabafashe ngabana ngo baterwe indanga ba supporting byo nurabyumva utewe muhi sibyo si igitekerezo cyiza nyine ariko ndumva atari igitekerezo cyiza kubera ko numva nyine agaragara no mu bisaga bitere fresh oya ariko sari umuntu uburi byiza ukumvisha amagambo avuze kuri ndandamba aravuga ngo ngirandirimbo ye bayi ngo bari bagiye gukora remix yayo ngereke ngo bakaza ngo bakayikora ngo nyine ngo gacecego bikarangira gucyo akaborerana so uburenganzira bwabo se kubikora ni urukundo se baramufite ubwo ngo gwako udashaka gukira umurongo kandi bizi neza yuko aba bantu nta rukundo bagira abahanzi ntoreze ko yakora yese yakoze original irakumva ko akora remix yayo hari kibazo kiri remix umva amagambo avuze kuri space warayumvishe ariko na godfather bari kuvuga ngira ndirimbo nge nago navanga nabivuze ibi bintu naba ndi kubabara mu kanwa kanje kubera ko bintu byarambabaje ni gute ngiye mbira godfather nga nzamure nkumva arimo aravuga ngo mukimano cyo ngicyo ngori kivuga Nyese ni butagomba kuvugira muri space wakoze yawe. Cece kuvuga ngo uvuge muri space zanye neze ko nanu benshi. Ariko naribi na muhi nuka yavuga ngo mana nabyo nabyo biryo. Nese ubwo ngiye ndugendera munawe. Space ku munemeye gukuri. Oya oya oya. Naza mu mumanure. Na nuko nakwemera kazi kamuto mbese. Uyu godfather mwumva abahanzi mwumvaga ukuntu mwaborera mufite ibibazo binabarenze abantu mvuga ngo ntibagodufata ngo bavugirana ibaza yuko rero aravuga ngo indirimbo yawe iyo bakora remix utarimo abandi bakama amafaranga rero yabone ngo ari kugira izina gusa iryo zina ukazaremara ishiki ukarite kukarirya kutabyo abanyamakuru bose babyumvishe ko nta n'umwe agize ikintu azabivuga muri show by'inyarwanda ngaze kwitsa ku kintu cyo kudana uyu iki kintu gake cyo kivuga ngo nta n'uwantera ubwoba ngo bari kumurenganya abantu bose baraje baraceceka gusa abantu bari hanze mujye mureba aba bantu mukunda ntago ari ntungane sibyo muhire mujye mubyumva ntago ari ntungane niyo mpamvu naragenda nzamuka mu buryo rero wagiye kubona n'inshuti yawe ngikoze accident ngivuye ngo muntu uzi ari amakuru nagiye nayo nagenze runono ibita DJ Brian ejo bundi accident yiwe rwose yabaye abantu benshi ntago bayikijeho rumwe n'abandi bavuga ngo yaravuye mu bitaramo abandi baravuye mu yabiganiro iki n'iki babanamo gusereka makuru nyine twamenye nuko umuntu wacu atapfuye ese wabyumva gute aramutse apfuye oya nama mpamvu yo gupfa imana yakinze akaboko ese buramukunda wowe hako se si umuntu namwangira iki ko na sambu duhuriyeho nta sambu nyine ndashaka kugira ngo numve ukuntu bivuga ko rero yuko nuberereka nkawe nka Brian urabizi ko numuntu mwakoranye ibiganiro byinshi mwitangiriro reka abantu aramano ako ntago ari kuri cyo reka mbivuge neza mugende kuzamuka mu buryo mumenye neza ko ibiganiro ndakora hangaha uyu muhire tatari umuri kubona hangaha muhire Jose le promoter niwe muntu wafashije Brian kugira ngo aze kuri izina ndakubaza nka buri yapfira muri modoka wari kubyakira utakubera yuko mbizi neza yuko aka kanya ntiyagu ikiganiro nti mwana avugana avuga yuko utere inshuti yiwe fite impamvu uri kuvuga ibintu muhire nuko ibintu kugezeho byose utangira kuberereka usoke kera nkura Bruce Melody n'uzo kuyibagirwa nabikubwiye ariko kwitangirira n'uzo kugira nyegeta nyine reka oya nka urahanga kora ko ufite abantu benshi bahagarariye reka tubiganireho abantu basobanukirwe yuko wowe nubwo uceceka ibintu nge ntago wambikisha ibanga uzarebike muhi yego ntago wambika iryo banga yego Brian ntago umukunda kuko nawe ngo ntago akigukunda kuba ritabaje si yaka ngeje zanga mu kigete na ba jihad baba bari kumwe hari ahantu ubete nuko bajye bakorana urumva ntago mubakunda wendi kukubaza nka wabyakiriye ute kugira ngo dutuzamuka kwinkuru ya media jewe cyambere cyo ntarwa ngo mufitiye
Icyaka biri nuko yakoze accident nk'uko ndi yayikora accident rwose. Neze ko namuhanga w'umuhanda ubaho. Ubwo ko yararukotse nibyo tugomba kwishimira. Gutekereza yanyirugura urugendo kwepa nabyumvishe. Reka nizamukije nge namikino mana ifitanye nawe. Reka twizamukire mu buryo. Nzamuke kuri inkuru y'ukuntu uwo bita Medi wanyu Medali ngabo agiye gukora igitaramo azenguruka hafi uburayi bwose. Warabonye bira bintu? Nabyumvishe mu makuru. Ubyumvishe ite gute misabana kujya abana basobanukirwe neza. Ubyumvishe ko afite ibitaramo agiye gutangira kujya akora muri za Canada. Yego. Ibijyanye n'ivuga butumwa. Yego. Numva ko nyina igitaramo ibintu byiza nyine byateguye kandi bigomba kuzagenda neza. Nge nkimara kumenya makuru rero kagiye gukora ibitaramo nahise njya gucukura makuru mbenya umva makuru ngena kuzana yanga kugira usobanukirwe. Ni kenshi twagiye twumva yuko abantu bacari fu mu muziki usanzwe bakajya mu muziki w'Imana. Ni kuyihe mpamvu? Nugwara kabantu bazi yuko abenshi bahuye n'ibibazo bakene kugira ngo bagarukire uyu muziki w'Imana barimo barakora umuntu kumugenda inyuma uramuzi ninde ntago ndamumenya neza uyu nguye iri click nago ramusapoza kamuhuruza ni company bita ngo kari ngongo wati ngo limited group uzino giye kumukorera abantu barimo ramwaka hafi bitaramo bose amerika bose barimo ramwaka bitaramo yose zenguruka yose rimwe ramwaka bitaramo arumva ko numugisha eh ndumva ari umugisha yarahondaguraga umugore we ibyo so bihagazeho kandi yarabyivugiye ko yamutimbaguraga ubyo rero nge ntago mbihagazeho nibara nabivuze ubwo nange uzanyumvije icyo kiganiro oya ariko reka tujye tuganira ibintu kubera yuko wundi urumva ibintu byavuzwe n'umuntu utari umwe kandi avuga ngo nese uracyo vuga fata ku mavuta ari yanyere mu karuvuga ati haramuniga njewe icyo mvuga fata ku mavuta namwumvije pe narabonye niyo video kuri Twitter abivugaho yego ariko nge icyo kiganiro cya Medend yabivuga nje ikigaro cyo rigeze kubona usanko uvuga testimony nuko yavuze yuko yego kuba nda yaratumye ndajya muri gospel nyine byatumye yongera kuba tuje mu mutima we yego kabisa bituma makosa ashaka ko wenda yarakoraga mbere wenda uyu munsi adashaka kuyasura kubera yuko n'umugore bamenyenye atazi neza ko ari iki ari umukristo cyangwa se yakijijwe aho ngaho ni saba cyane kubera yuko naburi hari nabahanzi benshi bagenda biyahura bitewe nuko batagenda urumva biyakira niyo mpamvu ndi kubabwira ngo mu kingurukire cyo bita ngo you and I in association kugira ngo supporting abantu bose bavuye mu bibazo barimo ugasanga yarafunzwe arafungwa reka ashaka abantu bamuganiriza urumva ikiri cyo gikorwa ngiye natangiye kugira ngo ngiye supporting abajene banje man to turi street mba supporting mu buryo kugira ngo baze bisanga mu buzima bwa nyabwo kugira ngo basure umbyane bari barimo cyo bita ngo mental therapy niyo mpamvu nguye nk'icyo kintu yego sibyo se ni byiza kugira ngo ngiye ntange ubufasha mu byo mfite ubushobozi kuko biri kuvuga yuko ahantu hose azakorerwa ibitaramo hariho bita ngo Montreal na Ottawa Edmond Vancouver na Calgary ahubwo no hamaze kugaragara yuko ariho azamaze gutembera hari hose akora ibitaramo kandi haramfite yabakunze yo muri mitima yababaye haramfite yabakunze niyo mpamvu niba ngiye kugera mu breaking news rero abakunzi mwese mwe mwazamutudarapo murandeba neza ijisho ryiza kugira ngo mbereke ibintu bya fresh mu nkingurukire wa kinyanke urakoze cyane zamura urakoze cyane ubu ngundi ndibona zamuka neza inkuru ya Austin wayumvishe se yo yuko nagiye kuvuga ngo ajye gusupporting urubyiruko kandi kize FM yabakora hari ahantu idasupporting umuziki mbivuga nabyo ariko Austin yabikora kwa ko Imana yagiye azamura ni nyinshi izihe rukotana ninde wamuzanye Victor rukotana ubu sari he ariko hari hose bwarahari ko mujye mugabanya amagambo ngo supporting imana arahari ugatahubwo bitewe nuko amaze kuvumbura ko muzi nyarwanda buri wese umarazaramo ukuboko kwiwe ari gukura amayaka yatamira kirigata yigendera ubwo rero niwe amaze kuvumbura ibanga nawe nicyo giye kugira ngo aze akigeta yibe ugo cyo niko babwira mwacyumvishe ndashaka kugira ngo ntangire mbomora muhire uriteguye neza ngiye nditeguye urakoze cyane first of all uyu Clara atuyani nyamirambo hehe munyakabanda witonde neza uyu ngundo amufite neza ijana ku ijana sinaje nkavuga ibintu bya kenka yiyo hangaha nkavuga ukuntu kenka yiri mbere kujya gushya urumva amafaranga yose yashoye muri YouTube kandi utwo Sabin yarafite amakaboko bivuga ngo uyu Sabin yarafite Clara byanyabye ndabeshye cyane nago mbeshye ibyo uvuga nibyo wowe nago wamukoreye twarakoranye nago namukoreye ubwo mwarakoranye ko ni mukizuru kwereka kugenda kuvuga nawe ubwo ngubwo ari kunsobanukirwa yego urumva aha leta bimenya neza ko nani ndavuze induru ceceka wiseka wiseka mwinsekera ndagira ngo buri wese urahangaha asobanukirwe ibintu uyu nguyu Clara uko ntahangaha even his cyase umuryango wiwe aya mafaranga bavuze ziranzu zihagaze ntiyana yigondera ikinyoma cyambaye ubusa cyambaye ubusa subishinjya uki kandi yerekanye ceceka nago ndatumuvuga kora ko ntawe ndubukwemerere yego uyu Clara n'umuryango w'ikintu taramya ni kimwe umutware
urumva ngo ndavuga mu buryo kugira ngo mukire mu karo ka discipline mutabana ko nonda heregeta mvuga nabi amafaranga akorera akora muri banki bitarana byitse byo bintu sindi vuga banka akora miyari gusa reka amafaranga hembwa ntaga mwemera ko yagurinza akakanya tujye kubigano heregese mo Sabe ejo none mwabonye ko Sabe yadasohoye ikiganiro kara ntaga garagara ndabeshya yego ibaza ko niyatumira umuntu uvuga kajana ntaga ibintu byo kuricana byarebwa ngo yitabaje buri kana buri nguni ngareko ino bakora byanze kwisha ntago bikunda kubera yuko wasangana n'amavuta y'igikundi ufite kenka nibyo yarahiye abantu barabyemera ariko kuzukabeshya abanyarwanda hanga umpamagaye ukizukabeshya abanyarwanda hanga umaze kumamagara breaking news amakuru mbabwira ibi bintu mutaramenye uyu Clara inzu ari kuvuga ngo yaguze ntayo yaguze nibinyoma niyo hantu mitanzira nkakwereka ubusobanuro bwanje ntago yayiguze inzu ahubwo nisanzu zigurishwa urumva izo zigurisha usanga abantu bazakuvuga ngo urumva inzu narayubatse ndashaka kugira ngo uzuyigaragaze urumva uyamamaze nk'umuntu ufite izina wenda witumiye kuri Sabi igihe kirekire kandi afite abantu benshi bamureba nawe ureko watanye ubucuruzi bwawe urumva ubwo ndashaka kugira ngo miteza gukotinga ku magambo ubwo yivugiye ngo cyangwa se nabyabya nimero biramenemera post inzu harakuvuga ngo aze kugira ngo abantu baze kumureba ahantu gusobanukirwa neza ikintu ndikubyumva ndi kugira ngo abantu bamenye yuko urumva uyu Clara iyi nzu arimo aravuga ngo yamaze kugura nuza kure neza mu nzu yiwe iranze agaragaje hari ahantu sibyo n'intebe zirimo ziraciritse kurenza ziri muri ranzu ye yiwe yiraye inzu yiwe abantu wese muzi ranzu yiwe yakoregamo ibiganiro byiwe kwanza simwabera ibihano se akora mu nzu yihari yavuga ngo yaratuye bwa mbere harani nta gituye ubu ngubu ni naho turaturanye mana ko biyemutse sundu wabeshyeraga icyo mu ngubu ese kubavuga wagira ngo waramusuye cyangwa warahageze nuko njye mane ndaperereza makuru ereka abantu muri shopi zanga mutunzwe no kubeshya nibidasukuye bidasa neza nta gahongaho natuma nguza ukora ikosa icyo kintu turacyumvikana neza niyo mpamvu ngira ngo mute nzamuka mu buryo urumva iyi nkuru nuko njye kuvuga ko mbona igoranye iragoranye ndashaka kujya duhera inyuma mwese mwagiye mubona yuko iri tsinda ry'abana bakora indirimbo z'Imana barimo aragenda baba benshi mu Rwanda ahangaha kandi uko bagenda bazamuka nako bagenda bagira igikundiro mu Banyarwanda iki kintu cyemera ubwo ndagira ngo dutange urugero turiho kuri abana banuza aba ba Eme bagiye baza mu muziki w'Imana kuva na kera aka kanya karimo aruza ama stade tujye kuri ba Israel mbonye bakarimo aruza ama stade hanze bakayuza ama sport chat breaking news mbabwira n'iki kintu kugira abanyarwanda mu gisobanuro kiri neza ubitwa Israel mbonye pa yamaze guturumbura medi ku mwanya wa mbere umuntu afite ama views menshi uriyo byo kintu imana irakora yababa we abantu mukundi indirimbo z'Imana abantu mukundi imana mu nkingurukire mu ndebe mu nyumve kwiyo ngiye kuvuga mu nsengero muraza kubisangamo n'irya tuhaje twumva abantu usanga basambanya abakozi b'Imana mu nsengero nako umva abantu bagiye basambana nabandi nubo baracyasambana mana yanjye barimo kubera yuko nje kurwa sanga nunda abapasteri benshi bashinja ibintu meze nk'ibyo ngibyo none no mu Budage kugeza abasiga bavuga ngo urumva abantu baba papa babandi basenga kuri kati kardinali Yesu bafata rutuniga ku ngufu bakabumbika ibyo bintu abantu barabivuga none nanga ndashaka kugira ngo tuze muri shop z'inyarwanda nanga kubera ko twaje gusanga bamwe mu bantu bayobora shop izangaha bafite abana bagiye barera ubwo ndagira ngo nitse ku muntu bita ngo Vestina&Dorcas emire no gwaragiye mu kizuru mu nyumve urabigenza ute sinshuti yanyu emire ntago wone inshuti yiwe turaziranye muraziranye ariko emire ntago amwitse abantu bose ari neza kubera ko nanjye mvuga yuko bankigisa ibiceri kubera yuko aba bantu nuza kura neza urasanga ejo muri DVD bari bamugarije mu kira kigano cyabo bakora kuri The Choice bari muhorahoje mpande bavuga ibigambo birabababaza umuntu uta platini asohoka yumva yenda gutamarira amakuru mfite breaking news karata zongeye gusomira ibigano byawo ngo yagiye iki kintu waza kucyakira ute muhire subira inyuma wiseka kubera ko ndi kuvuga ahangaha biraza ku impacting muri shop z'inyarwanda abantu benshi bansobanukirwa baraza kumenya ko ibyo ndi kuvuga ahangaha rukuri ndashaka kugira ngo nawe emerene gusinya akarongo unsobanukirwe umenye ko imihanda ntajya ndyama nirwa nirukanka biri kuvugwa yuko uri inzererezi ni kuvuze nushaka kugitega gutyo nibikureba kubera yuko ibyo ndi kuvuga ahangaha biraza gusupporting society z'inyarwanda n'abantu bakunda ababana urumva baraza kubasobanukirwa neza ubwo uraza kusangamo uyu nguta Vestina&Dorcas kubera ko biri kuvugwa yuko amakuru nakiriye ngo umuntu bita ngo Emirene ngo hari umwe muri bo ngo urebe ijisho ryiza ngo mureba neza ngo ugasanga nyine ngo ukuntu amureba ngo ni ukuri ngo bifite ukuntu ngo bigaragaza ngo iki ese urakita nk'urukundo oya reka tujye kubyita urukundo kubera ko ngo ubona n'umuhanzi na krisizi buriya ngo yajyaga ngo bavuga ngo yari ijanditse ese ndakomerekeje buriya yawe sinkomeretse uya sinkomeretse abantu ariko mu ndebe ijisho ryiza mfite impamvu z'ibi bintu iyi nkuru nabuzanyu ihera kubera yuko ndiho ndaribwa
uyu ngwi Emirene mu bitaramo yagiye akora byose ubitwa gongoyere niwe umuntu wazaga kitambika akagaragaza nkari maravuga ibintu byumwubaka none gongoyere katakiri mu Rwanda hangana yo ko mwaza imiriro imiriro amaze kumwa abanyarwanda mure mukunda ko mu mushuka ari kuzana aba DJ mande ni mande ngo bakore ibigano byiwe nta muntu kimure bacano yabayeborere niyo mpamvu giye kuza ngavuga ibintu rero Emirene unkingurukira ndebe neza mu jisho ryiza ntunyange ibi bintu nutarabyumva hanga uraza kubyumva handi hano biri kuvuga yuko angaha nukuru kw'Imana nushaka gucunga abakobwa wawe neza ngo hari mu umwe yaba we mana bikuvuga yuko ngo umwe muri bara abakobwa bose urumva ubona hari abose bafite hariya ngo hari umwe kweminda asubwo nukuri nyine ko ari bivugwa nyine ubwo ariko nabacunge nukuri ari bane acekinge neza rewe kubera ko byamufasha kugira ngo izina rya barabana rize kubakika neza cyane cyane kwere kuvuga yuko urayi ngo ari gahunda bagiye kwigendera none ngo ayikuye muri ko ari kuvuga mana ngumwe muri bo hari hano ni ibivugo cha biravuga pe Emirene ntunyange nabanje nabikubwira ngo ndebe ijisho ryiza unkingurukire ibi bintu nusha kujya gucekinga bitazavuga n'undi muntu agaza bitsindagiraho avuga amagambo ataranyaye kugira ngo asebye abakobwa bawe ndashaka kugira ngo nibuke neza yuko aba bana b'abakobwa n'umuntu ubashwe mu gihugu ahangaha yabikijeho indirimbo zibe zabo kazikunda ntago bize ibyo bintu ariko bano bana bafite umugisha nese kubwo ubavuga ngo ngora umuntu wacu ngo krisizi ndashaka kugira ngo tuzamuke mu buryo rero muhire niyo mpamvu wabonye nzamuka nkaza nkwitsaho ikiganiro cyose twakozanga ni nkaho nashaka kugira ngo nze kwitsa ku izina ryawe wowe ntago uri intungane abantu bakuze bakoze nk'umuntu mwiza ndashaka kugira tuzamuke mu buryo ceceka nyine ibindi kuvuga hanga abantu bashobora kuvuga ngo wenda ntago ndi serious gusa niba za gucunga neza barasa gusanga ndi kuvuga kandi by'impacting mu showbiz nyarwanda abenshi bagenda bazima gutya ntago umva showbiz idabuta passe ari maravuga ukuntu bagiye bamunige bamurugera umusatsi bakagenda yamungana eh nabyumvise mu kiganiro yakoze udapasi niyo muravuga ni ibyanya by'abantu bakorogwa rimo arapfangaha none ngo hosinga rimo araza ngaje gusupporting abantu ugureje gushaka no bapfumu babarogaho bari umunsi Riderman ahangaza gakora indirimbo akavuga ibintu iki niki ibintu bya byamuhe murabize umuntu nguha ungu pifra wanya zanga avuga ati ngamajimu bapfumu ngo buda mu butuji ibyo bintu murabize ibyo bintu amajima mwitsa muri birano byo vuga ngo ni wadawa wo pfuma iki niki bivuga ngo turawanse akagukoreza ikintu kagenda wasaze cyane cyane ko nawe mirene ngo iki niki hanze bivuga yuko ngo nawe ira ngo ntago yoroshye ntabyo banga naribika haramenye ko bamusobanukiwe biri kuvugwa muhiri iki kintu kucyumva njye kubyumva niyo mpamvu ngiye bero utaza ngo mbwire ibyo banga nceceke ndashaka kugira ngo twitse ku kintu cyo kuba barahamaga abantu ba influence mu Rwanda nga muri 155 VM ugasanga bose bari muri iranzi imeze kurakuntu bari gukina imipira imeze kurakuntu ese burawe ntabwo wabikundagara cyangwa ufite ikintu cyatuma gutajyayo isobanura aha ngaha mpitemaza nkubomora iki kubera ko abantu bose b'imfurese twagiye kubona tubona ubitwa Bruce Melody yabahamagaye mu nzu hari wabo kandi biravugwa yuko kwanza si no kuvuga biravugwa ni n'ibi bintu bizwi wowe wari inshuti na Bruce Melody cyane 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 ku masitudiyo yabo kuva muri Zana Limited mwari bara muri abantu musirasi kiri muri kumwe hari ahantu na poste ndagafuta kasa ashaka bari kumwe ikintu cyo yamwifunze wenda ye nacyo meze gutya ntabwo ibyo byagenda neza umva ntabwo irakagenda neza ariko urumva uyu Bruce Melody nawe ntabwo ari intungane nese aragufisha amagambo yavuze kuri yago abantu mukunda yego muhaguruke muri iki kiniga ntabwo ari cyiza na timu yabo ntabwo ari neza cyane cyane ko barimo baravuga n'ubujura iyi nkuru nando ndagenda nuno ndazanye bamo cyo umuntu yivuze nabi ntabwo wabonye ko Lucky yatanye gucuranga indirimbo za yago noneho Lucky Lucky se buriya ko na buriya kintu mukundira ngo buriya ko yaramure ko umuntu yabumbwira ati nzaza nabana nayo bavuga ibyawe ari muri brother wat nyine yakubonye akabona umufiteho arakubwira ati ngwino twiganire kandi icyo kintu ni cyiza kubera ko gukuza urwango ntabwo ari sawa muhire ushaka kunjijisha ni wowe ndiho ndashaka kugira ngo abantu gusobanukirwe neza ndi kubona yuko abantu bose bajya muri ranzo hari ahantu bari bafite ikintu bagiye gukora kandi kubera ko Bruce Melody bintu naravuga yuko bose batashye bamara amasaha n'igice cy'icumi yabahaye ubukene bwarimo nabo burakindura n'amatike bitegeye wowe ubwawe ndakubaza kuki utagiye hari ahantu kandi ubizi neza yuko wahamagawe influencer wowe mbese tubibaza mu Rwanda ntazi umuntu utamuhire Johnson promoter mu Rwanda anga utamuzi nini ndi bungende umunyamakuru ntabwo ndi wowe rero kubera ko abantu gusobanukiwe urumva banakuzi ndashaka kugira ngo nkwitseho bitewe nuko indirimbo ya Bruce Melody bita bon appétit wayibye ukaba ikiri muri studio nta n'ikintu cyari gutuma guhamagara ahantu kuki ukisobanura iriya ndirimbo wibye niyo yagukozeho kandi n'aka kanya abantu bavuga ko bazafata amafaranga ntabwo urimo ibaza kugira ngo usimbuze buri kantu na buri nguni wowe ubitekerezeho nawe wirebe nta banga nakujya no guri inshuti yanjye
ariko nuko uriko imana abantu mukundi ibigano byanjye mujye mumenya yuko iyo mvuze akumbayangaya ntago mugaje kugira ngo abantu bababaze no kugira ngo abantu basohokirwe isho bizu buryo yibatsemo ntangira gakeka cyo kugira ngo abantu mumenye yuko urumva ibidukora bifite impamvu turi kubikora haru kugira ngo umuntu asobanure nyene akosore ibazo bimisho bizinyarwanda mu buryo bwiza abantu bamurebe bamukingurukire bamenye yuko turi kura iyo turanga turi kuvugiza inkuru tuba tuvuza ase wambabariye man ibanga ni ryo utaza mbe na rwose mpanguwe nese turi kuganira hanga erega abantu marandira ndi beti ngo nese ndi kubaza wenda tuvuga ngo ibyo ngibanga ryo ntagira ndimbo yibye naye bishije iki umvuga ibintu cyo kujya wari uri kuri liste yo kugira ngo termination none nabonye video y'ibitayemo ikinege harimo arivuga no mukobwa nawe mu burire ngo iki zirafite unazibone ngiye n'amaso yanjye mugende mujye kuri Twitter mujye kure none hari umupiti akura ntagari ke John urase ke John ndaza nje kumushaka makuru nsanga ariwe nawe ndaza na mubomora hanga hari channel iri kuri Twitter bita ngo Jens ngo Rwanda Jens iyi channel ndanayi promote nze n'abantu hari n'ubashaka yemenye kubera yuko abangaba bakemenika na umeguruka cyera abangaba bagodifada bo kuri Twitter ntibasiba kwitsa ku bintu bicara ngo nyine ngo bigire nk'ari abantu b'Imana uyu ngupe ti nawe n'umara twikare kuzamuka byatari wamonye ntago muzi a posting of videos abantu bambaye ubusa abantu bakuzinu nyibira bishyigikira ama video nese ndabishyigikira ariko ndi kuvuga ngo ngere kumuhigaruru ahubwo ngiye ndaje muhige nimufota ndaza muvuga ariko nabonye haragakuru nabonye mbona yuko nyine isanira kejoni za bya bintu byi ndavuga nako ntago ariwe nawa mukobwa muri Uganda ko nabonye video sigera ko kanya uri awese nubundi we ko wari ariko ipanura muri wa nyuma ndagasa teye ubwoba muhire ndashaka kugira ngo abantu basobanukirwe yuko ibikorwa byinshi tugiye dukora ngamo show biz nyarwanda bigenda bitugarukira nka uri gushobora nyine uri gusoroma ku mbuto y'ibyo wabibye ariko no kugira ngo abandi babyigireho ntaje kumvuga ibi bintu uyu Bruce Melody ntago ari imana kora ko ufite amakuru yo ndi kuza ranga ejo murisho umvisha amagambo avuze kuri yago yikije kuri yago yitsa ku kintu cyo kuvuga ngo uyu yago muri kubona hangaha mu Rwanda ni umunyamakuru mwiza kora ko ari umuhanzi ngo ntago ari umuhanzi bakagenda byisa yanga ngo amwanyisha abantu kandi abizi neza ko batagukunda ese bifata utewe nkawe Bruce Melody sinshuti yawe yago sinshuti yawe wundi wo bahe nati mugiye naho mbarizwa naho mbarizwa kwande bantu zibamwakira naho mbarizwa njyewe naho reka vukire se ramba rampo lar king shira ramba ramba zagwa na shenete ya kavukire manego eh mbira za kavuki zose nyamiramba anga ngo mu commenting niba nkunduka ukundi bigano byanjye u commenting anga avuga ngo kavukire kavukire nakadarabuka igihugu turuka ma bro kubera yuko nizere ko uri umuntu wese uri mu Rwanda anga cyase tuye hanze igihugu cyaho afite havuka naho yakuriye hatuma abawe reka dukundi wacu bro dukundi wacu kirikiza fresh byatare muhingi yamako na fite nanga amaze kwigendera cyangwa nko kurashitse oya ndebye yuni navuga nga mbona mvuze ibintu bikomeye uvuze ibintu bikomeye eh hakora mbomoye ntago nkubomoye man nese barakubera no erega ni byiza kugira ngo nkawe mu bintu byose wagiye ukora uze kuza uhure na cyakiri kikubwira ngo wakoze ikosa igihe urubyibuka ubuse nk'umuntu agiye guhora gafite nka video yewe mashadi bwenda nabonye video baresoye urumva nk'amashadi bugasanga wenda urumva nk'ibintu byiwe byasohotse hanze atari fresh sibyo video zera video z'ubwambare bwiwe buri azadiringa nabyo nyuma yabyo sasadiringa nabyo se nta burandirimbo wibye rero uri mu radiringa nayo ni muhire Johnson eso irandirimbo ayibye muri studio nase nagiye no mubizi uyu ese undi w'indirimbo gute mu mashiri kandi rimo password kan ngoma wari geragaho mu kizuru abantu batakuza gusobanukirwa udatuma ntangira kubomora bira bintu byawe n'aba producer mwari mufite hari ahantu abahese kandi hasa mundi kuki mu nyitu mujura aho nifite ibyemezo by'ubujura nese ko nikije ku kintu cy'ukuntu wowe na Brianne mu muhanzi TV wowe n'icuti yawe mwagendanaga ahantu hose kamara umujya kumuzana mwamuturumbu hehe so mwamukoresha ibiganiro bwa mbere Nese kamaro saa twika so mwana mwiza. Nese Brian we kukina mwikije nkavuga ukuntu ari wa muzanye imihanda nkavuga ukuntu aka kanya mutahuza atana gukurikira mutanakora ikigana kimwe ukabihakana. Rero neka none umvuga n'indi rugo. Muguhamagarire. Kandi bigize umuntu mwiza. Kandi ngo Bruce Melody no wayibye kandi aka kanya niyo mpamvu yatumye utigeze utumirwa mu bantu bose bari hari ahantu. Kandi wakaba uri shuti. Navuze n'uri ryabona discreme y'ukuntu utamubaneye neza na discreme n'undi n'atari shuti nziza ntiyanagutumiye mu bukwe bwe. Gusa ugiye nenyine mu mugara akoshana kuri kimana abantu bagukunda bazabibaza uyu muhire ni bwoko iki
abantu mora mumbaza ngo muhire nibwo umuntu zamuzana muzasanga mumuzi uyu ni umuhungu wananiranye ako nagara kujya nkwangisha abantu no kugira ngo ahubwo no kuri bisubireho bagusobanukirwa ese rimo kunsobanura tubibutsa ko turi mu Nyakabanda ahitwa kuri Urban Breeze tugufite serivisi zitandukanye zirimo sauna steam ndetse na massage aho uyu munsi tugufitiye promotion ushobora kuba watanga amafaranga angana n'ibihumbi 10 byonyine ukaba wahabwa sauna ndetse na steam mu gihe kingana n'ukwezi kose ushaka kubahamagara nimero ya telefone zero 9296 9986 uzabahamagare rwose bagufitiye abakobwa bise cyangwa sabari beza bazagukoraho ugacukubiri na stress cyangwa se ugacukubiri n'umunaniro udasanzwe reka mabwire ngo ibiganiro byacu byo nakagaruka ciao ciao